uhindurirwa izina yampinduriza ugira adresse nziza yampinduriza yampinduriye amateka ariko ushaka ari byiza we Yesu uvuze byiza twokwama turambarara hano turarambaraye nuko ngira ngo narambaraye narashatswe yego ibyiza byo gushakwa urabyara ukitwa nyina w'umuntu akindi kintu cyiza cyo gushakwa nyine hari ikintu utokora uri umukobwa ikintu ukora wihishe noneho waba uri umugore ukagikora ukenjoyinga n'igiki ni byinshi nko gutwita uri umukobwa ubwo ni ukuntu bakoze ikintu kitandashwe ariko ntuzi gutwita umugore ndumva ngenda ngo ngo mwumvise ncire muri kanisa mwumvise ncire muri kino gacupa hari abagore bazaga gushora mu kanisa yawe bagucira mu izina ry'Imana mbese nuko nimwe nakubwiye ngo uba uri proud sibyo uba ufite amafiyeri ibaze kuba proud y'inda yego aho kuzinda ahantu yawe ubu nyine noneho nje ko Hello guys, twagiye kubikaze kuri AMTV show. Turabashimiye. Aho neza? Naho muri nahagera. Yesu ashimira Kristo ba AMTV show. Umeze mute twizeye ko tuke twarayujuje. Mushima Imana mama wanje. Umeze neza mushima Imana hanyuma twagarutse nk'ibisanzwe aba beauty kuri AMTV show. Aba beauty kuri AM kwe. Ababiti bo kuri AM twebwe namwe muturebe so turabashimiye gukora subscribe buri munsi kuduha ama comment ari kudutuka turabashimiye gutujingira abo konta zadutuka kuri deputy bagadutuka kuri mwabaye mu kandi komantere za AM zose zose mwabusize mwacanganyije yari depression ariko nta kibazo nukuri mujye mubyandika umubiri utandika akabikira iyo ngero ntabyandika rimbashimiye rwose umbabarire igitekerezo cyawe cyose watugaya byandike wadushima byandike wadutuka pfa kubishyira aho wabyanditse gusa kuriya kuzandika nizo z'ingenzi ibyo byiza kuruta kutabyandika aho bavuze ngo like ngo comment umwumva ari iki comment si ngombwa ngo ibe nziza nimbi zirakenewe hari umuntu nawe unyuze usiba commentaire y'imbi inyashaka amagenda kamarandi ipfa kuba uburenganzira bagira impunza umutima utakira commentaire y'imbi bo afakora ka message kari kamuvuga nabi kaje jyamaga n'isanga mutwiza gusa ngo mami ko baciza rwanda ngo igihugu ciza rero muzamubwira abantu ariko ngewe nushaka umbwire ngo ngurakarya nyoko ariko byandike byumvike ntuka byandika utarebye ko abyandika yarebye ntabwo yabyandikaga atafunguye ikiganiro ubwo warebye icyo waboneka cyose mu shirami ngewe ntashobora gufitana nishake muza munduka ngewe cya kiganiro cyo kintu tuvuga ngo abapfakazi bajye babareka bashaka baradututse umwe ntabwo muzi umuco umuco wahise no gupfobya umwana ngo byari nta kibazo reka kuburana nabo ngiye munduke mumbore munduke ariko muhuze commentaire ibaze nka commentaire 300 zinduka mbega mwamufashije nta kibazo zigira commentaire 700 zibitutse gusa ariko nazo nyine cyakiganira ni hafi kugifungura nari kuvuga ngo nzakirekura wangire ngo cyoza nuko tuzakire kuko barebye mayi wanje uzigiye bampereyeho so rero hanyuma uyu munsi twaje kuganira tugiye kuri sujet tugiye kuganira ku bintu tugenda duhura nabyo mu rushako bigoye ingorane z'urushako kuko hari ibyiza byinshi by'urushako ariko none twebwe twibanze ku bigoye ibyiza by'urushako n'ibihari uhindurirwa izina yampinduriza ugira adresse nziza yampinduriye amateka ariko ushaka ari byiza we Yesu uvuze byiza twokwama turambarara hano turarambaraye nuko ngira ngo narambaraye narashatswe
ibyiza byo ni byinshi. Yego. Ibyiza byo gushakwa urabyara ukitwa nyina w'umuntu. Akindi kintu cyiza cyo gushakwa. Nyine hari ikintu utokora uri umukobwa, ikintu ukora wihishe, noneho waba uri umugore ukagikora ukenjoyinga. N'igiki? Ni byinshi. Nko gutwita uri umukobwa. Kuko ukuntu bakoze ikintu kitandashwe. Ariko muzi gutwita umugore. Ndumva ngenda ngo ngo mumbise ncire mu ikarisa. Mumbise ncire mu icuruza ku gacupa. Hari abagore baza gushora mu ikarisa yawe. Bagucira mu nzagima. Mbese nuko niyo nakubwiye ngo uba uri proud. Sibyo. Uba ufite amafieri ataba. Ibaze kuba proud yinda. Yego. Akuzinda ahantu yawe. Ubu nyine noneho nje ko uzinda ahantu iva. Si heza ku mwana w'umukobwa. Yego. Halo. Mbese ni nka bya bavuze ngo hari ibyo ukora wihishe ibindi ukabikora. Ariko mwanitse. Mbese ibyiza byo nakubwiye ngo ariko kwitekereza kuba uri kuri iyi si y'Imana uvuga ngo nagize uruhare mu kuzana umuntu ku isi nafatanyije n'Imana. Ngibyo ngo bikuruta n'umugore. Nyine ababyara bindi bavuze ngo ubikorana ntabwo uri proud yawe. Ntabwo byishimira. Yego wishimira umwana ariko muri ya period umeze nk'umuntu waciye amabere. Habe n'umwana hari igihe batamukunda. Ugasanga se karamwihakana mu nijoro. So niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo washatswe rero uba wumva uri fieri, ufite adresse, umva ubu uri umugore uzi gusiga upanze ibintu byavuga ngo ngiye ibintu byagenda gushya muri uru rugo. Halo. Uburi kendeje kumwikitomo. Uburi chairman, chairlady igusha. Ntabwo bateye gushya bagahita guha uburenganzira bwose. Ariko ni bose. Ko uburenganzira bw'abagabo mu rugo no gutanga amafaranga. N'ibindi byose bikuri hano ku mutwe. Ni byiza nabyo biraryoha kuba uri responsable w'ibintu runaka. So twivugire rero ibigoye mu rugo. Nubwo ibyo byinshi ariko harimo n'ibindi bigora biruhije. Kwihangana byatinda guca. Hari amajoro maremare azanga guca ariko yose usabwa kwihanganira. Nizo challenge z'urugo. Umugabo uyu munsi umushaka tuvuge ari muzima atazanywa inzoga ngo wamugeza mu rugo akaba umusinzi kabuhariwe. Yego. Usabwa kumwihanganira no kumugenza gake. Sure. Challenge z'urugo. Uyu munsi ushakana n'umugabo atari umuhehesi namba. Yamara kugera mu rugo yabonye umugore yamenye uko umugore amera agahita yinjira abandi. Usabwa kumwihanganira no kumugenza gake. Mukanwa ntamusuzuma. No mubera hayavuga ucinyuma usabwa kumwihanganira no kumugenza gake. No mugenza gake namutwitse namubabuye. Yewe rero kamugisha cyambere. Ndanakomeza noneho Pole nanje nyihana ubwo ndavyo nzi nanjye kuvuga ngo abagabo babo baca inyuma wagira ngo ngiye wanyenye ndamufashe kuko uri kumva so abaca inyuma bakabibereka bakanabimenya. Ngo ni kazi ariko ngo nta rukundo bafite ntago bakunze umugore kuko hari ababikorera amaso y'abagore babo maze ngo ari too much. So njye narivuze ngo mpaye Pole uri umugore wese ubizi umugabo wamuca inyuma ari ngiye umugore do mbere mu ati ururimo izo mbaraga uzikujewe uretse nose yarivugisha ukuri akoze ukuntu sindayica nkicara hasi nkayitegereza ngo yizanye murira Yesu ukicara se ugatereka nkihangane ntayizana nzoyigwara baba barabisezeranye shaye mwe mwihangane ni mwisi ariko reka mbabwire ikintu kimwe gishobora umuti ibi bintu byose ni gusenga kandi usenga utisenga. Ese ntamubaze kwi ngiye kuvanga ndaza n'ukuri no ngiye kuvanga amasaka n'amasaka siko kubaza ubusa. Nari mvuze ngo umuti w'ibibazo byose byo mu isi ariko si wasenga. Ariko rero inzira na Bibiliya iravuga ngo niba ubabaye usenge uwishimye aririmbe.
So iyo rero uhuye na challenge nk'izo mu rugo zigukomereye zirenze ibitekerezo byawe zirenze reka kurira cyane gerageza wongera amasengesho ariko nyine ariko nge hari ikintu nizera ko Imana vyigeze icyo kigeragezo iba yaguhaye ibizakiguheramo n'imbaraga n'uburinzi bwayo bukomeye ko Imana n'umubyeyi wacu dukunda kose. Ubundi ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo igerageza umuntu wayo kuruta ukwihangana k'uwo muntu. Sasa wowe uri muri iyo ntamba ni ukuvuga ngo niba uri kwihanganira icyo kibazo ihangane. Ese hari ikibazo kiri mu rugo umuntu atakwihanganira? Nk'ikihe? Sha ibiti hari inkoni ubona ingi kuko hari n'abazihanganiye. Njye sinazihanganira ariko barahari kandi bubatse babanashaje kandi zazigeraho zigashira. Impamvu mvuze ngo njye sinazihanganira ndi mu bantu batinya gukubitwa ku isi. Mu kigo barankubitaga nkajya ndokora nkava kuri icyo kigo nkajya kukira. Oya uzise hari ababyihangana kandi bakanesha. Gute ni ukuvuga ngo umugabo ntabwo ahora muri periode yo kurwana uri kumva hari amashagaga y'imyaka runaka sintekereza ko ariko wenda hari ibigo by'imyaka 50 byakubita umugore. Kuko barahari ni ibihotere n'ibiki barahari cyane. Ni ukuvuga ngo njye ntekereza ko nyine ubyihanganira hakagira igihe kigera bigashira ariko nanone bikavuga ko nyine izo ntambwe ugomba kuzicamo kugira ngo ube umugore. Ni ukuvuga ngo n'imbere y'Imana ngo tuzahagarara nyine duhamye ibyo twanesheje nyine uzaza uhavuga ati ibi nabinyuzemo ibi nabinyuzemo kubera ko hari umuhungu muri ya filime ya Bakize ngo ni nsaba yarimba intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanye uruhe rugamba zitabayeho uzavuga ko warwanye uruhe rugamba. So intambara yo ni izihari kugira ngo urwane ubone ubuhamya unazitsinde. ariko sinazi hari intambara ntakwifuza ubwo buhamya buragatsindwa sinkabubone. Ubwo narebye ejo umva namwe amarira aranyicandarira aravuga ngo nashakanye n'umugabo wanjye dukundana ngo umunsi umwe nyine akajya amuca inyuma umugore akabibona iki n'ubu umugabo agambirira kumwica. Umugabo mubana ari ngo aramukuse ugendere kwa Rose ngumva umugabo yarankuse ukajya akandura umutsima hano icyamubaje ntabwo ari icyo umwana we yarahagaze umwana w'imyaka 7 umwana akajya avuga ati mama arapfuye ibaze ko ari umwana amukishije gute ni umwana ararize yaratse cyane aravuga mama arapfuye yaragiye gihagarara ku marembo muri sale agenda ararira mama arapfuye umuntu arahanyura se wa mwana we niki kuhari ngo mama arapfuye se ari he ari hariye kuko aho se wari ari hari umuntu agiye kureba asanga umuntu n'umurambo yarabukubise kugeza ubwo yaravuze ngo kugeza ubwo atumva ububabare bw'ibyo ari kumukubita ngo akajya yumva ijwi ry'umwana we kure urumva uwo yari yamaze nk'ugupfa nk'uko navuga ngaho ibaze kwihanganira izo byarangiye batandukanyisha uwo mugabo wamwihanganira gute kuko hari ibigerageza Imana itanga nabyo nk'icyo kintu njyewe hari aho kugira ngo bigere kuri iyo level na mubisa sasa ngaho tugutsinze mu rugamba buriya hari abagore bari hano bavuga ati kubigenza cyane gusa haje ibintu byo kunigana mani hari abanigana kandi babanye kandi bavuga ati kuba hari basengera bati Imana iyi ngeso y'umugabo y'Satani rega Satani mani uyu Satani wamuje muri we aratsinda mu izina rya Yesu agahora musengera ataga kubitega paka akihanganira Yesu ntabwo biba byoroshe ariko nyine buri wese Imana umugerageza bikurikiranye no kwihangana ubwo nyine kwihangana kuri amugore Imana yari yakubonye ibona ni hari abene kuzarangirira so se kukiyamuhaye ubwo nibwo bumana ibintu rero nta ibintu by'Imana ntabwo uzinjiramo ariko mu rugo dusaba kwihangana dusaba gusenga cyane ubundi ntabwo amasengesho ntabwo agomba kumera n'ay'abagabo bagutuma gusenga kubera ko kugira ngo urugo rulasting kugira ngo urugo rube rwiza cyangwa kugira ngo urugo ruzaburuka kugira ngo urugo rugire imyaka myinshi cyangwa umusazane mpamya ko amanota y'umugore ari 90%. Kuko umugabo kose yabigenza
umugore adakeneye kurubamo ariko umugabo mubi uramwihangana kugeza ahindutse uri kujya mwana muri kamera nakubonye rero bisaba kwihangana ariko muri byose niko ijambo ry'Imana ritubwira tukanasenga twabona bikomeye tukiruka ngo yego Mana y'amagara ateye hejuru buri wese iyo ubonye bikomeye ujye ubanza ugende ku ruhande gato witaze niyo mpamvu umuntu agomba gusenga agasengera umugabo azashakamo agasengera umugabo uzamushaka usize ko kumusengera bituma ahinduka niba ari Imana yakugira nyamara nabyo birafasha hari igihe yohinduka kubera amasengesho Imana igira inzira nyinshi kavuga ati nabonye ububabare bw'uyu mubyeyi reka mukirize umugabo ibyo birahaba kandi ni amatestimoni ahari Imana yakijije abantu benshi Imana yahinduye abantu benshi imitima Imana yahinduye Sawuli imugira Pawulo niki tashobora so no kuvuga ngo usenga ariko usengereza ibibazo ubona utari muri danger apana gusenga ngo Mana mfashe n'ijoro ntanyice ayo masengesho atagukubita canje sinoyabona ahubwo noje aho atari bunyice kaza musengera tutari kumwe yego ngiye nuko mbyumva so ndumva ariyo conseil twabaha rwose n'ujye ubona bigeze muri ikomeye y'idanje yubanza ubunge nyabuna ibintu by'imigeri n'inkoni nyuma bizamo ibintu byo kwicana wapi hanyuma ugenda usenga utegereza ikindi Imana izakora we nizahindura umutima wiwe ubundi none ushobora nagiye kuri long person birashoboka nabyo so reka tubashimire rero mwe mwadukurikiranye kuri AMTV show mwakoze kumva inama zacu muzikurikize nziza imbi muzikuremo Imana ibahe umugisha ciao